Turerekeza no muri diyoseze ya Nyundo tubabwire ko habereye umukino uhuza arikidiyoseze ya Kigali ndetse na diyoseze ya Nyundo. Ni umukino wahuzaga rero abapadiri bakorera ubutumwa muri izi diyoseze. Abakristu bashishikarizwa kwitabira siporo kuko ari ingenzi mu buzima bwabo. Ibi binashimangirwa by'umwihariko n'umwepiskopi wa diyoseze ya Nyundo Nyiricyubahiro Anacleti Mwumva Neza. Ibindi kuri iyi nkuru Edidi atuye senge yarahatubereye maze arabidutegurira. Siporo ni ingenzi, ihuza abantu, igatuma n'abantu bamenya gukorera hamwe ndetse no mu gukora ka siporo. Aba ni bamwe mu basaseredoti ba diyoseze ya Nyundo basaba ndetse bakanashishikariza abakristo ba kiliziya by'umwihariko muri iyo diyoseze gukunda siporo cyane kuko ari ingenzi, nkuko Padiri Musonera na bagenzi be babigarukaho. Tumwe rero na genera abasaseridoti, abasenyeri ndetse n'abakristo muri diyosezi ya Nyundo, nuko twakomeza kugaragaza ubuvandimwe, ubukristo butubyarira ubuvandimwe nkuko ari intego yacu, kandi ibyo bikagaragarira hose mu buzima busanzwe ndetse no mu gukora ka siporo bitera ibyishimo nkuko mwabibonaga. Guteganyiriza siporo ni ingenzi, ihuza abantu, igatuma n'abantu bamenya gukorera hamwe. Nk'ubu twahuye n'abasaseridoti b'i Kigali, ntago abenshi twaherukanaga twiga, ariko twese twahuye. Mbere na mbere rero ubwo turabashimira. Nerekana nyine mu iyogezabutumwa uburyo kwidagadura bishobora gutuma abantu baba n'inshuti, abantu bagasabana, umuntu yaba yakugiriye nabi cyangwa se akubise igica mu rundi mu kibuga, wowe ukamuha ugahaguruka ukamusuhuza ugakora fair play kandi bikagenda neza. Rero rwose haba ku bakristo nabo ni ukumva ko mu by'ukuri iyi mikino yo gusabana, iyi mikino ngororamubiri ari ingenzi, haba ku mubiri, haba n'imibanire n'abandi, ndetse n'iteka ryose rwose umuntu akumva ko gukina atari ukureba umubiri we gusa, ahubwo no kubana n'abandi kandi bikagenda neza. Rero n'ubundi butumwa natanga ni uko ibi byagombye kuba bihoraho, kugira ngo haba mu bakristo, haba mu rubyiruko, haba mu bakuru, haba ndetse no mu basaseridoti nkatwe, kugira ngo iyi mikino igikomeza kutwubaka kandi yubake koko no kwemera kwacu, twubake kwemera dukingiye kuri iyi mikino. Ibi kandi bishimangirwa n'umwepiskopi wa diyoseze ya Nyundo Nyiricyubahiro Musenyeri Anacleti Mwumva Neza, uvuga ko siporo ifasha kwidagadura ndetse no guhuza abasaseridoti n'abakristo bakishima. Mu buryo bwigeza butumwa abasaseridoti nabo bakeneye kwidagadura, ariko kugira ngo n'abakristo kuko babibonye baje kubogeza, babonye ko abapadiri atari ugusoma misa gusa no gutanga amasakramenti no gucunga umukino barabizi, kugira ngo nabyo byashimisha abakristo bacu. Ibi byatangajwe nyuma y'imikino ya gishuti yahuje diyoseze ya Nyundo ndetse na arikidiyoseze ya Kigali mu mikino itandukanye irimo football, volleyball ndetse na basketball. Iyi mikino igamije kongera ubushuti hagati ya diyoseze zombi yarangiye diyoseze ya Nyundo yitwaye neza itsinda imikino yose, aho muri volleyball yatsinze amaseti 2-1, naho muri basketball ikipe ya diyoseze ya Nyundo itsinda amanota 28-24 ya arikidiyoseze ya Kigali, naho muri football ikipe ya diyoseze ya Nyundo ikomeza kwereka ikipe ya arikidiyoseze ya Kigali ko ari ikipe ikomeye cyane, itsinda ibitego 4-0. Yedidi Atuyisenge, Patches TV, mu misozi myiza itatse ubwiza bwa diyoseze ya Nyundo. Tumushimire cyane Tuyisenge Edidia, twerekeze mu kwamamaza twifatanya n'abafatanyabikorwa, tugaruke tujya hanze y'imipaka y'u Rwanda.